Sha, ahangaha nabivuga rwose, kandi ntacyo kimaze, ni agacezi, nta nubwo ntacyo kimaze, ntacyo kimaze. Wacyumvise? Ni uwo guteranya gusa, ni uwo Ndamwumvise. guteranya gusa. Yabivuze, ni uwo guteranya gusa. Reka, ntacyo kimaze, ni uwo guteranya gusa. Je ndashaka kukubwira ko Scovia nari naramuretse. Scovia si umuntu najyaga numva ko nakwiha. Wowe ugiye kumwiha sasa. Scovia zabararakaye. Umuntu watse igituba ukavuga ngo ntabwo umuzi, uri kumva buriya? Oya, Gasuku, ugenda ashaka n'ubwa mbere njye nawe noneho n'ubwa mbere njye nshaka ibintu tubivuga guhera imuzi na ba Sokrati n'abandi, n'ubwa mbere njye nawe duhuye. Uretse gato wa Oya. mubyeyi we, uretse gato. Jay, Uretse gato warigenje wa waraje mubyeyi we. Ureka. inkuru ya Miki. Uretse gato. Waraje tubwira inkuru ya Miki, uvuga ibyo wishakiye. None rero Miki arahari kugira ngo abisobanure, dore wamuvuze ada. Turahari njye nawe tubisobanure. Ino Duhamagare wa abo twari mubyeyi we. turi kumwe. Umva Buriyani, uwo munsi ba Gasuku turi kumwe, Cita twarahuye bwa mbere yagiye kwamamaza ibibanza. Uri kumva? Jay, ntabwo twari kumwe wa boro ufite akabari ngo n'ibintu by'ibiki Njye n'amarozi. nawe ntabwo tuziranye, mubyeyi, ntabwo tuziranye. Bahamagaye Oya, Sokrati. Jay, ceceka Jay, twumvishe rwose nawe. Reka twumve. Yarambajije Nyandwi. Buriya. Oya, reka ngende usobanure, ninkubeshyera umbwire. Vuga Miki. Yego. Chérie. Njyewe uwo muntu duhura bwa mbere twahuriye i Nyamirambo, aha boro yari afite ngo nimba ari ibiro, nari ngiye kure umuhungu bita Sokrati, nsanga y'umuhungu bita Kingi, uri Sokurati. kumva? Sokurati icyo gihe niwo mwabomoraga, sibyo? Oya, wese kuki nsanga y'umuhungu bita Kingi na wundi waririmbye ngo ya ndirimbo y'umuntu ngo urwaye ugiye gupfa. Ariko si Ndakwiyamye ubu nawe. muratuma Mika avuga, nimumureke Mika avuge, ntari bitubanze twumve ibye. Njyewe nagira ahantu mubeshyera ambwira, ajya reka kuza antuka kandi ibyo dupfa bizi. Yego. Sokurati We yari vuga, ufite iki? umwanya wa mubyeyi. Ariko Ninkubeshyera Dumba, uvuge. Dumba, Nanjye Dumba, numbeshyera Dumba, ndavuga. Umwanya, ceceka. we vuga. Dumba we, Dumba wacecetse, Dumba ceceka, reka kumuvugiramo, funga umunwa wawe. Ibyo ngibyo, ibyo byo kuvuga bya Sokrate, se niwe turi kuvuga? Have Dumba afitanye ikibazo na Miki, kandi ibintu byose bijye bivugwa birangire, reka nawe Njyewe ibyo avuge icyo bapfa nshaka binarangire. Icyo dupfa binarangirire hano njye. Kweri, ibyo dupfa se waransebeje? Oya, Ntabwo ushobora ceceka aho ngaho kuba nawe. Ariko nawe waransebeje, Gasuku, twese waransebeje wibihakana. Nuticara ngo uvuge ngo njyewe rwose naragusebeje. Ariko ibyo birihaye byo kuzajya abantu ngo muvuga ngo ntibajya kwicara mu macano yabo ngo bavuge ngo babasabe imbabazi ni ibiki? Nta muntu ujya nsaba iki. Buriya si uri umuntu wanjye, nari nakubwira ngo dukore ikiganiro dushyira kuri cano. Oya, wapi pe. Ese Gasuku, turaziranye? Ntabwo tuziranye. Ntabwo nziranye nawe, ni izina ry'Imana ugenda bivuga nkumirwa. Umva nkubwire, umuntu wabaza Kingi, wabaza Sokrati, wabaza Amuzosi. Umva nkubwire Miki, wikiri gusobanura ko muziranye, kuba muziranye muraziranye, ahubwo Umva nkubwire bituma Buriya, nyine umva nkubwire ahantu ibibazo byahereye. Buriya. Njye njya kwanga Gasuku ahantu ibibazo byahereye. Buriya. Wacecetse nkavuga. Miki, akantu gato buriya. Nabeshya ibindi, nateramo blague ibindi, sibyo? Ntabwo uyu mukobwa muzi pe. Cyakora ikintu Ariko kimwe man. ikintu kimwe nzi nemera, umuntu bita ntuza atubwira uburyo ngo anutsa mu gisundi, nari mpari pe. Winsebereza umugabo, nta kintu na kimwe wamuvuga ngo nyumve, reka. N'umugabo wawe. N'umugabo wanjye. Oh. Ibibazo byanjye nawe ntukajye ubizanamo abandi. Ikintu njye cyatumye Fata nkwanga. umwanya wawe uvuge ati njyewe Kasuku, ibi byose twapfuye ibi ngibi rwose binaranga. Yareka nkatubanira icyo twapfuye se. Yakumva ari nta namuvuze nabi, njye Uri nkamusaba kujya imbabazi. uri kujya Ari kwinjira mu bintu byinshi uzanamo abandi bantu bitari ngombwa. Wowe vuga icyo Oya, wanyangiye ariko umugani se turi wawe. kumwima ijambo? Abo mvuga nuko bari bahari. Wamuhaye ijambo, muhereze ijambo ritavuge. Mu ijambo buriya. Ndariguhaye njyewe, nubwo ijambo ritangwa n'abagabo, nanjye Uri kumva w'umudamu rata? Ndariguhaye njyewe w'umudamu, ndariguhaye. Hari umugabo ukurusha se Buriyani wowe? Ah, Buriyane. Ndapfuye. Buriyane namubonanye ibya ry'umukara shaho nawe. Ngo dutegereze undi mugabo gutanga Ngo ngendana, Brian ngo ahari. ngendana, ngo ngendana amadirido. Mbabarira ubwa tuvuge miki, ariko Ngenda mama. n'imihini. Njyewe ntago Gasuku namwanga kuko nta n'ikintu twapfaga, uri kumva? Njye twahuriye aho hantu, mbona ni n'umwana mwiza, mbona ntari birye. Haciyemo umunsi umwe barahamagara we na Sokrati ngo ninze tujyana aho, ndababwira nta kibazo, ndaza turagenda. Tugezeho umuhungu bita Sokrati ngo nimba yaragiye kureba imbwa ze, Gasuku nimba yari gutera burage, nimba yarakomeje, gusa ibyo yambwiye arabizi. Yakubwiye iki? Ngo mpegito. Yarambwiye ngo ninze, ngo nimba ngo tujyane inyuma, ngo ntago ntinda, urabizi. Noneho we anavugira mu bantu pe. Ariko iki kivuna muheto ntumbwire ko gisaba ibintu kigashaka no kubikorera inyuma y'inzu n'inyuma y'amamodoka. Oya, afite y'amaroji. Ngenda Ibyo ngibyo ntabwo byambabaje. Umva nkubwire ibintu byambabaje bigatuma murakariye. Avuye mu modoka ngiye gufata ngo moto ntahe, umuhungu bita Sokrati ndamuhamagara arekeraho telefone. Gasuka ari kugira ngo bari abana, ngo niba abana b'indaya ngo batagira iyo baba. Amagambo nyine Wibagiwe gukupa. Amagambo azi ko ntayumvaga, telefone yari iriho ngiye narabyumvaga. Mvuye mu modoka. Barabinyumvishije. Ndababara icyo gihe nari mfite na nimero ze n'ubu ndazigira. Nshaka kumwandikira ngo mubwire nabi kuko nari nzi ko agikorana n'uwo muhungu, ndavuga ngo ntabateranya akabura akazi. Ahantu hano yantutse nkamusubiza nuko nari nzi ko umuntu nanga kuvuga ngo batamwirukana mu kazi, uwo muntu yarambwiye ko batagikorana. Nta kindi kibazo mfitanye na Gasuku, ikintu cyambabaje ni uburyo yansebeje mu modoka nta kibazo dufitanye, akansebya mbyumva. Harimo n'abandi bantu benshi, ndavuga umuntu n'ubwa mbere n'ubwa kabiri duhuye nta kibazo nzi dufitanye, kuki arimo aramvuga hano magambo. Ni Ariko ibyo ngibyo. Kugusaba ntacyo byagutwaye. Ibyo nta kintu byantwaye pe. Niko ibyambabaje ni ibyo yakoze mu modoka. Ngo yaguze Nawe gute? arabizi. Buretse gato Ariko yaguze gute? Dumba, Dumba, ariko ndabwiyamye. Dumba, ujya wumva ukuntu abantu bapfa ubusa. Ujya wumva ukuntu abantu bapfa Ni ukuri. ibintu bitoya. Brian, uyu mukobwa avuze ko ubundi ikibazo yajyaga avuga mbere aragihinduye. Yavugaga ko Oya, nabyo byarabaye. Reka njye ntabwo nkubwire. Ntabwo Ngo nuko nabyo nakimwa. nabikubeshyera. Uretse gato. Sokrati si inshuti yawe, muhamagara. Uretse gato. Brian, Oya, Miki, nawe utangiye kurya indimi. Kubera ko mu kanya Oya. Brian uvuze ngo Brian, koko mu kanya uvuze ati ese ubundi uza abantu bakitwaga ukuntu baba bangana. Nawe araje Oya, ahindura abantu imvugo. abagabo, oya, abagabo ni umuco Umva wabo. nkubwire, Yaba ari Gasuku. umukire, yaba ari umugabo w'umukire, yaba ari umugabo w'umukene, abagabo barasaba. Cya Miki kirahinduye, Niko nacyo baremye. kirahinduye. Ntabwo Urakoze mpinduye cyane. kuba yaransabye, icyo si n'ikibazo. Ahantu urwango rwahise ruva, ibyo yavugiye mu modoka nkimara gusohokamo, njye nahamagaye Sokrati phone akayirekeraho nkabyumva. Ibyo mu modoka Nibyo mwari bintu mubizi. byandakaje. Miki, Ndumva reka ibyo nkubaze mu modoka mwari ikintu mubizi. kimwe, Miki. Kubera iki yavuze ayo magambo? Ayo magambo ni uko ibyo yari yansabye aho twari turi aha boro, aho haboro ngo afite ibintu by'akabari n'ibicyano boro mu cyaro, nari nabyanze. Yari yagusabye umupurura mwangira. Ndabyanga. Yego. Ni ukuvuga ko impamvu we na Kasuku beef mufitanye yose iva ku mupuri wawe wamwimye. Ibyo simbizi we nimba ari uko bifata ngo icyandakaje ni amagambo yavuze, nta kibazo dufitanye. Mikuri Ndumva murakeze. Rero mbere iyo kuzajya wamuzanaga kuri live ndakunsebya. yavugaga ngo iki? Nta muntu Mbere iyo muziranye. wamuzanaga kuri live yavugaga Njyewe amakuru yampaye Miki, amagambo yanyibwiriye. Ni intandaro yo kumvuga nabi nuko ibyansabye nabimwimye. Kandi ntabwo njye mubeshyera, afite abantu nambwire murondora abantu bose bari kumwe, nimba mbeshya baze hano. Nibyo nkubwira ngo uvangavanga amadosiye, abantu bose hano bari kubyumva ko bagendaga bakurikira kino Ako se kibazo. ikintu Ese yavangavanze, wambwiye ko ikintu utanzi? yavangavanze ni igiki? Siwambwiye Yavuze ko ko utanzi, wamusabye. nakubwiye ngo murondorere abantu bose twari twajyanye. Brian, Oui. uyu mubyeyi ahantu hose yagendaga gukora ibiganiro yagendaga avuga ko ngo njyewe ngo impamvu nganyanga ngo nuko Nta na rimwe ndakuvuga mu biganiro, ibyo byo rwose ushyire ku ruhande. Ngo nigeze kukimusaba, Sinakuvuga mu ngo no kugira ngo bino bintu bigere hano ni ukubera Dumba twaravuganye kuri WhatsApp niwe wabipostinze. Yego. Dumba Kureba wabyumvise? gutyo. Na postinze? Twavuganye kuri WhatsApp urabipostinga. Na postinze ko Kasuku ko Kasuku Twe twavuganye kuri WhatsApp tukabipostinga, twe nandara ibintu byose. Wumvise Dumba? Urareba iki? Dumba wumvise ngo niwe ntandaro y'amakimbirane? Niwe ntandaro. Ni njyewe wagusabye se? Se wabishyize hanze, nakubwiye ngo ubishyire hanze. Waramusabye jye. Oya, umva nkubwire, Niko Dumba. Dumba. Waramusabye. Kandi Njyewe Dumba ku nawe reka, munsi nshobora kandi Dumba gushobora nawe, Dumba Doriane nawe, warabizi. Dumba, reka njye nkubwira, hari imico utagira, kandi njye ngenda numva abantu bavuga nkagira ngo bari kubeshyera, kandi ibyo bintu njye ntabwo mbikuziho. Niba umuntu umuvuganye mu ibanga akakubwira ikibazo yagiranye na runaka, ubwo iyo utabishyira hanze iyo ntambara yose ntabwo yari kuba. Urumva ko ari wowe wabishyize hanze ugatuma abantu batangira gushwana Njyewe biremereye. baza Briane, Ntibigumana. Briane Oya, Dumba, twarabivuganye na Dumba, Miki. baza Oya, Briane arabizi, Kasuku njye tujya namubera umugabo. dusangira, sibyo? Kasuku njyewe reka nkubwire ikintu nagutangaho umugabo. Kasuku.